indaya ariko nayobewe none se izo ndaya uyu ujyamo amazi iyo ugiye asangamo eh indaya ziba zifite amazi menshi cyane ureshya n'inkondo y'umura nka buriya indaya nayo ndi hejuru yari ifite amazi cyane kivyo amakende makato kiwereweje Ndani ndai ifite amazi cyane. Nicyo kiru gitanga kaya neza cyane. Iriya ndayitanga kaya. Tanga kaya. Mwebwira ngo muzi ndaye twe ngewe mfite uburambe mu ndaye mbima. Maranye. Uri yase mu ndaye. Yakubwiye maranye nabigenda baze. Bariye ni bisambo bibi ndaye yanakwica. Nge niwe bananye meshije. Ukunde uku ntago nawe inzoga z'ihumbi 10. Ariko namaze gufata umwanzuro mfite ibihumbi 10 gusa. Indaya irayajyana pinga sigara nta na desa mfite z'ikigage. Ariko barayaye cyakoze. Kanyombya ni umunyamatiku. Tucyongere kuko amucomatsi. Ukoresheje telefone? Telefone se barayaye. Niyishasi niyirona cyane urukwavu gwa komeye cyane rukaba nk'uko nguko ele mone parangui ato iyi nyama ni inzofu cyako burakuza gutekera n'inguru oye cyangwa ku mabusheri bakaba basigaye barabaga abantu muri mirongo ni bande bahuye n'imibabaro cyane abantu iyo hepfo muri rimwe kubwo abazungu batari banazi umugore ngo kereka bagakubisiga kubitwe munsi y'umukono inzoga zagatwaye umutima karage karashira karapfa kavamo roho nasigaranye utuntu tubiri mu magara ni nk'agatambaro kano kameze nk'umwuka nk'uko ukabona kararindagiye mu buyobe n'ubusatsi bw'ubuvi ubu nindi mbwira wagira ngo bagufumbuye amazina ntoki mu kanwa wajya uhinga ukareka kuvugiza ubwenya bubi kiwereweje kuzura ukunama muri kiriya kibindi washizemo iki gurani ko mubyizi waze gucura keceka gasoma inguge urakabiye nguge wacahawe wagira ngo ntaho bakabyaye barakesitaye anu utazi guhinga murera we ahinga uhengamye kati inzara irakujyanye murera we ikaje amasaha mazima nk'aga abandi bantu ubwo karabwe yarabweye mu dusa 9 mu dusa 10 uranje nje gutanga mu bwejagura kusa nageze iwawe ejo bundi atanga umubyizi mu sandugu yawe waneye wagira ngo ni nguge haneka buri nka urakabiyo nka wacaha ngare ka dusengera abantu bamaze guseka abantu dusekeje reka tubasengere imana ibahe umugisha mana iri dake na sodoma na domora ukuri amagara gawe inyundo yagucuze wowe tugarushe kugushima no kuguhimbaza ku buryo tukundo bwawe muri ino si yawe aba bantu bose ubahe umugisha kandi ejo hazaza n'aba bavandimwe baturutse mu misozi ya kure kure bakubagenda imbere ubagenda imbere n'aba bakugenda inyuma ugenda ube ubahindukirira ubahindura n'aba amateka kandi nabo mu misi ufite girlfriend senda mu ufite harya harya njuga ufite girlfriend girlfriend si hari je nshobora kuba nakibagiwe nkana ah kanyanga mu mutaranda ka bro nawe ndamufite ari ndamufite kivyo amakende makato kiwereweje
ndamufite. Yakubaza, eh, wari uzi ko ariwe ndi kubaza? Parangrate turi bugukorere street prize ariko ntago bigeze bari bugukorere street prize tagaza sigaki koko kuko hanga aha nta musatsuriho ubwo nase wayibone so ni mana yanyu gushye n'ubise katari wabikoze ndi kukubwira mubere pare umurangira urabona ntabwo nabera pare satani kabisa kwambia ejo gashaka ni satani je koma niko nabwo ari satani n'urugero nari nanze nari nanze urugero mvuga ndi nabwo nabera satani warese gutukana none saba mareka baravuze ngo mbe mbere pare usibye ko batarongo okay kanyumbya turamenye ni kwameze malaika urije none urongora basi eh kanyumbya rwose ndamushima muri imisi yaretse inzoga yabaye umwana mwiza eh umwana wimbe munsi rutoki nta kibazo Bazi kibazo cyane cyane. Wajya gura yishyira mu gake gake. Nago ari ibintu byo guhita uvuturira muri mwe. Faza faka. Ndio mada faka na wili. Faza faka. Eh? Ndose, ibazo bya hoteli. Kutsa wajya bazibazo byoroshye koko. Yego. Bazi kibazo cyawe. Ngo yego. Ubuki. Urambese. Suvuze se ngo yego. Eh, wayikizemo wihuta. Nene. Rate katukorohereze. Ukorera hehe? Mura ku gisimenti. Ku Ikaze House. Okay. Ni we wa manager w'ishami rya Samsung 250 ku gisimenti. Yego. Oh. Eh, manager neza kazi wakabura. Mwiriwe mana. Kazi wakabura. Ja. Ibintu byose navuze mbere kumva naga ari byiza umbabarira. Nanjye ibira bintu byose narindi kukubaza ngo yimanuramo ngo yizamura. Ngo wongera ngo yishyiramo wihuta reka reka. Apologize, I'm continuing. Brani ibintu by'akumu umuntu abaye nk'uyobye. Nengaho wanavuga ngo nibi. Nawe warunjishishije. Warubaye nk'undevyiye. Nk'ukugeza gute? Nk'uko ndevyiye. Kiwerewere. Kureba neza byo bikuye kuri mama cyangwa kuri papa. Ntabwo mbizi. Yego. Nawe kuseka neza byo bikuye he? Tereta. Karimwe turi tereta yo we kugisa ni cyane tereta tereta kunda kuzigira tereta yo kugisa ni ari kumanywa ni hebo wishimye tereta tereta wari wiza amashuri menshi birabaye kunda kuryama ku mashuka y'umweru musaba ko twinyense buru iwe wowe musabye madede akaba kubenze se ni wowe yamuseka twumvire katwumva umusaba ko mwinyense buru muri nyense burase nyine reka mbaga aratsi burase yaragutsiwe umva rero kuko tuba dufiteho nyine ubu nararibonye kwishyira byose amasuru we yafite ndavuga ati rero reka njye kureba uwanjye ukuntu bimeze mbere yuko tubana menye ukuntu bihagaze kumbe tumuriye nko umva ndagenda ndamubwira twinyense bure arabyemera kabaye turi inyense bure madede abari wabwira umugabo ngo mwinyese bure bitwaye ikize arangije reka mbabwize ukuri pe ibyo nabonye n'urundi rwego ibyo nabonye n'uruva gusenya naragiye umugabo umva situshe sikirda si giporoto yewe nta nubwo ari ka gatima k'ikaramu ka kandika nuko ko mwikaramu nko mu giporoto I want problems always.
wakoresha kize kugira ngo kabone uri kubona ka kantu kaba kari kumuti kugakaramu ka gatima kikaramu gatoya nako nako ijisho ry'ikaramu uko nguko niko umugabo wanje ahagaze rire baba na